Imyuka mibi abazimu cyangwa abadayimoni nibo bashyirwaga mu majwi ko kuba aribo bakongo iyi modoka y'ivatira rifite plaque RAB 602Q yarivuye hazwi nko kuri 40 ikase mu muhanda ugabanya burigade ya Nyamirambo ndetse n'amashuri y'intwari ngabari bayirimo bayiva mu bwo nayo igenda metero zitarenze 6 ari kirimo kugenda icya ubundi hagarara hamwe irasandara irashyira kongoka nubwo bamwe mu baturage bashimangiraga ko ngo iyi modoka yabitwitwe n'imyuka mibi abandi bashimangira ko ngo ishobora kuba ruko yarishaje abandi bagashimangira ko abakanishi babi nabo bashobora kuba intandaro zo kuba imodoka yafatwa n'inkongi yariri mu muhanda igenda inkongi imodoka igenda gutya tugiye gukora tubona igihe ikatakata mu nzira ishiduka nyayavuyemo yirukanse dutegereza ibigiye kuba umushoferi we yasimbutse njye nibwo niko nabibonye ntabwo iza kuko njye nabibonye iri mwiza ariko nuko byagenze ntabwo nemeranya n'amagini abo ntekereza ko ari amazi yari yashyize muri ntuza ari muri yari yabaye makeya kaba yanyiragiye kongera tujye ntekereza yavuyemo ari aho yavuyemo ahubwo ikiriya modoka ifite ikibazo cy'amazi kuko ihageze uri gucumba n'imbere hano muri moteri barangije bavamo mukikuvamo imodoka iritwara igeze ari imbere kuko abavuga ko ari amagini nuko babonye yitwara bavuye muri yitwaye iva nkandi igera ari imbere irahagarara hariya mesaje yahiriye bavuyemo iritwa harimo aracumba ariko n'ubundi yendaga kwako amapine yari arimo arasha imodoka iturutse ba nyirayo bahita bavamo barasohoka bayigendera barayihunga iturutse ipine ya kabiri imodoka ihita itangira kugenda noneho itangira kwaka iracumba bya danje bigera n'aho irindi irangira kuriya abavuga ko yabitwitse n'amagini oya ibintu by'amagini ibyo nabyo kuko ntabwo ari ubwa mbere zaba zihiye kandi ntabwo ari amagini abikora ntabwo ari amagini abikora biriya imanuka zibaho kabisa ntabwo ari amagini kuko aje arimo imodoka azi gucumba umwotsi maze gucumba umwotsi bavamo biruka imodoka iracumba irasa isa muri moteri ni ikigaragara ko amazi yo muri moteri yashizemo agasigara n'amana make ubwo twakoraga iyi nkuru ntitwabashije kugira umugisha wo kubona nyiri iyi modoka cyangwa se umwe mu bari bayirimo ngo atubwire uko iyi nkongi yatangiye gusa twarinze tuhava abakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha RIB bakirimo gukora iperereza kugira ngo habe hamenyekane icyaba cyateye iyi nkongi amakuru mashya tuzamenya ku cyaba cyateye iyi nkongi tukaba tuzayagarukaho mu makuru ya cata BTN TV mu karere ka Nyarugenge ho mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.
Umunsi mpuzamahanga wahariwe abaforomo ndetse n'ababyaza mu Rwanda. Kuri iyi nshuro umunyamakuru wa BTN TV yatembereye mu karere ka Kamonyi, aho uyu munsi wizihirijwe mu bitaro bikuru bya Remera Rukoma. Nyiramahoro Marie Clemence ni umwe mu bakozi bitwaye neza yahembwe n'urugaga rw'abaforomo baforomokazi ndetse n'ababyaza mu Rwanda RNMU. Avuga ko iki gihembo ahawe kigiye kumufasha mu gukomeza gukora akazi ke neza. Bagenzi banjye bakaba bangiriye icyizere, barantora mu buryo bw'uko hari indangagaciro bambonaho, bakaba kubwiye impamvu bakaba bampaye igihembo kijyanye n'ibyo ngibyo. Iki gihembo nakishimiye cyane rwose, kuko mbona ni uburyo bwo kunyongerera imbaraga mu kazi kanjye. Ku ruhande rwa Kabusinge Brenda, umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Musambira, yatangaje ko abaforomo ndetse n'ababyaza muri iki kigo nderabuzima ngo ari inkingi ya mwamba, abashimira muri ubu buryo. Uruhare rw'umuforomo ikigo nderabuzima aho nyoboye ni ukuvuga ngo umuforomo ni umuntu uri mu kazi ke akishimiye, kazi ka buri munsi kaba kagoye birumvikana, kuko ni akazi gasaba ubwitange, n'umwuga rwose usaba kuba uri umuntu wawugiyemo koko uwukunze. Kugeza uyu munsi rero rwose abaforomo bawukora neza bitanga bawukunze, nubwo haba harimo izindi mbogamizi zitabura. Chantari Mutuyimana, umuyobozi wungirije w'urugaga rw'abaforomo, abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda RNMU, yasabye abaforomo ndetse n'ababyaza kuzajya batanga serivisi neza, ngo dore ko ari na gahunda ya leta. Kimwe n'izindi gahunda zose z'igihugu cyacu, gutanga serivisi nziza ni ikintu kigomba gushyirwa imbere, kuko ibyo dukora byose bishingira ku muturage. Rero umwuga wacu by'umwihariko twakira abantu bafite ibibazo bababaye, baba bakeneye kwitabwaho by'umwihariko. Iyo umuhaye serivisi nziza rero bimufasha no gukira vuba, kuko ni bumwe mu buryo bumufasha kumva agarutse mu buzima bwiza. Dushishikariza rero abakora umwuga w'ubuforomo, uforomokazi n'ububyaza, gukunda umurimo cyane, gukorana urukundo no kwereka urukundo abatugana, kuko aba ari abantu bababaye bakeneye umuntu bahumuriza kugira ngo basubire muri modu nziza. Uwanyirigira Marie Jose ni umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu karere ka Kamonyi, nawe yashimiye abaforomo ndetse n'ababyaza mu Rwanda kuko babafasha mu bijyanye n'imihigo, kuko urwego rw'ubuzima ari kimwe mu nkingi za mwamba aka karere gashyize imbere. Tugarutse rero ku bipimo byinshi nk'uko Deje yarabivuze, nimwe bakozi benshi haba hano ku bitaro ndetse no mu centre de sante, bivuge ngo ibipimo by'ubuzima uwo musaruro tubona nimwe muduha. Turabashimira rero kuri ubu kugeza uyu munsi twavuga ko indikateri nyinshi zihagaze neza, haba ku ndwara zandura, haba muri prevention y'indwara zitandura. Ibyo byose umuhate mu bishyiramo turawubona kandi tukabashimira. Turabashimira by'umwihariko kubera yuko hariho gahunda y'imihigo. Imihigo tuyihiga ku rwego rw'akarere, na mwenda mwaza mu kazi mugahiga, ariko iyo tugeze ku gihe cyo kwitegura evaluation y'imihigo, iyo pressure tuba turiho tuyibashyiraho kandi mukabyemera, kandi bidatandukanye no gukomeza muri za rutine n'ubundi z'akazi ka buri munsi muhoramo. Ibyo rero tukabona ari icyizere muduha. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda. Bamwe mu babyeyi bafite abana bakiri bato bakiga mu mashuri batwarwa n'imodoka zibatwarira mu buryo bwa rusange, bakomeje kuvuga ko izi modoka zibatwarira abana akenshi ziba zishaje, bikaba ari bimwe mu bikomeje kugenda bibatera impungenge. Ziba zishaje, baba baziguze ari ukaziyo, kandi urabona imodoka zakagombye kuba zizujuje ubuziranenge aho kubera kutazitaho. Niyo mpamvu yabyo byagakwiye gukosoka, kubera ko ifite ikibazo igomba gukosoka, bakareba imodoka zifite ubuziranenge zimeze neza. Inyinshi ziba zishaje pe, hari igihe ureba ugasanga zirashaje, hari izo ububona zivangavanze, ari zimwe ari nshyashya, ziba zigiye zitandukanye. Sha kontrole imodoka zabo, iyo bakagombye gukora amakontrole mu modoka zabo bakareba niba zuzuye neza. Ubundi ishaje inasohora ibyotsi yakagombye kujya muri kontrole cyangwa igakurwa mu muhanda.
kakwiye kuba ari bisi nshyashya zimeze neza atari izi zishaje za karahanyuze eh zirashaje cyane sampo nkiri irashaje iri irashaje kabisa fima isohora ibyotsi bishaje aha kandi niho bahera basaba ko izi modoka zagakwiye kuzajya zitabwaho uko bishoboka kugira ngo ubuzima bw'abana b'abanyeshuri bacyurwa n'izi modoka mu ngo iwabo bizere ko busigasiwe neza vugurura imivugurure y'izi modoka bagashyira mu muhanda modoka bagabaha imodoka zibona nziza zikiri nshyashya sanga nayitayeho ngo ajyane no mu garaje bayishyire grise mu gituza atewe nuko bayi modoka wenda yabishaje cyangwa sifite kandi kabazo nyine ko kirekeranye nko kubazo bya fere nyine aba babyeyi ibi babitangaje nyuma yaho ahazwe kwa mutwe habaye impanuka y'imodoka yari twaye abanyeshuri bakuye ku ishuri hagakomorekamo abagera kuri 12 sibi gusa kuko n'umwaka urihiritse bamwe mu banyeshuri nanone bari batwawe n'imodoka yakoreye impanuka ahazwe ku irebero nabwo hakomerekamo abatari bake aye nabwo umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda yatangazaga ko ababyeyi bagakwiye kuzajya bahitamo imodoka babona nabo ubwabo yuzuje ubuziranenge ikindi kandi akanagira inama ba nyiriza imodoka kuzajya bazikorera icyitwa gusuzuma ubuziranenge bwazo bizwi nka controle technique kugira ngo ibibazo bigaragara bibe byacika burundu ngende Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.